barazimye barashirwa kugeza ku rwego anywa inzoga, hariho uwagiye yambara ingofero abumwashyira muri kanzu arasare. Ndashaka kumenyesha ko naho yaguye yishwe na sida yaranapfuye, kandi twafatanyije kuvuna ibyo bice byose. Ubona kubwiye kubwira ngo iki tuzi byinshi, tuzi byinshi. Hari n'abandi noneho bayobye, bayobeye mu kintu twita umuhamagaro. Umuntu yayobera mu muhamagaro, ikintu cyitwa umuhamagaro iki, kandi ntekereza ko umuhamagaro mama we nuko atari umwanya wabyo. Kugeza ubu satani ikintu ashaka arishakira abantu benshi bari hamwe ariko badahindutse, kuba bari mu rusengero cyangwa se aho urusengero rukuzura, wabona urusengero rwuzuye ukajya ngo ufite abantu muri icyo ashaka, nta kintu mutwaye satani byo. Ariko ntibahinduke, ndetse aho ngaho arahashaka ariko ntibahinduke. Kigutangaza ko aho ngaho niho ba bantu b'abanyantege nke bo muri twe bafite ibyo bararikiye, niho bahita bigira gute birukankira. Ibyo simvuga ntimubizi. Iki kintu kitwa umuhamagaro, hari igihe umuntu akihutamo ararikiye ibintu bibiri, indamu muri wo n'icyubahiro. None agashiduka ata zaburi nshya. Ndabasuhuje bakunzi b'umusaraba, amahoro y'Imana n'abane namwe. Nitwa Jabo Thierry, tugize umugisha kongera kuganira n'umubyeyi wacu umushumba. Nagira ngo mwakire dusuhuze, dukomeze n'igice gikurikira ku nyigisho zivuga ku mwuka wera. Kandi abakurikiye igice cya kabiri barazikunze cyane, kuko zabasobanurira ibyo batari bazi. Karibu. Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ni Pasiteri Michel Zigirinshuti, muri kumwe muri izi nyigisho tugiye kwiga zacu mu cyiciro cya gatatu. Murakoze cyane. Yego, mbere ko dutangira saba mu turagize iteka ubundi dukomeze, nyuma nibwo turi buganire n'ibijyanye n'ibibazo. Hari ibyo nagiye nasomye gakeya muri komantere z'icyashize. Yego, kugira ngo tubone gukomeza. Yego, Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, tugushimiye ko wongeye kuduha uyu mwanya. Turakwinginze ngo ubane natwe, udufashe udushoboze muri uyu murimo, umurimo utoroshye, umurimo ukorwa n'Umwuka Wera, umurimo waduhamagariye. Ndakwinginze ngo ubane natwe kugira ngo uduhe gufasha abaduteze amatwi, unyure muri twe bwuvugane nabo, kandi imitima y'abantu bahembuke, ibyo badasobanukiwe babisobanukirwe. Dore ko muri kino gihe hariho urujijo rwinshi rutewe n'inyigisho z'ibinyoma zitangwa nabi, ariko hamwe n'Umwuka Wera waduhaye udushoboze gusobanura ibidasobanutse. Kandi abawe abera abonetse mu gitabo cyawe, ndabizi ko nta kizabayobya, warirahiye kutazabura n'imwe mu zo ufite mu gifunze cyawe. Urakoze ngo wadufashe muri byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Yego, mbere y'uko dukomeza wenda n'ikiganiro cy'igice cya gatatu, hari ababajije bati wenda sinzi niba wenda ko batabisobanukiwe neza, itandukaniro hagati y'Umwuka Wera n'Umwuka w'Umwana w'Intama w'Imana. Yego, icyo rero uwo muntu wakibajije ntabwo yumvise icya mbere, kuko mu cya mbere birimo ni uko mbisubije. Yego, azashaka igice cya mbere, yego, azahita avana mu gisubizo ikibazo kimwe. Yego, reka dukomeze. Oke, urakoze. Uyu munsi ni umunsi wo kwiga ku gice cya gatatu. Nimvuga igice cya gatatu, kirabura igice cya gatatu cy'inyigisho z'Umwuka Wera. Icyo nise kubatizwa no kuzuzwa. Ijambo ry'Imana ritugaragariza ko Umwuka Wera yagize umunsi, habayeho umunsi abantu babatizwa mu Mwuka Wera. Ariko noneho kuko izi mbaraga duhabwa iyo tubatijwe mu Mwuka Wera ari imbaraga zigabanuka, icyo ndaje mbaho imirongo yabyo, bisaba ngo umuntu asubire ajye kugira ate kongera kuzuzwa. Ni nk'uko uzi ko habaho kujya kuri recharge, kujya gucaginga. Ni ukuvuga ngo izi mbaraga z'Umwuka Wera duhabwa ni imbaraga zishobora kugabanuka bitewe n'ibyakozwe,
zikaba konsome uburyo umuntu ashobora kuba epuize zikamushirana bisaba rero ngo habeho kuzuzwa dusunye Mariko igice cya gatanu umurongo wa 30 Mariko gatanu umurongo wa 30 ndetse kamere kuri 29 uwo mwanya isoko y'amaraso irakama amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago Yesu nawe yiyumva nko kubushobozi bumugabanutsemo ahindukira byigana n'abantu arababaza ati ninde ukoze umwenda wanjye abigishwa aramusubiza bati eseye abantu barakubyiga nawe ukagira ngo ninde unkozeho ijambo nshaka ni rivuze ngo Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo urumva ko na Yesu ubwe iki gikorwa koze reka mvuge ngo akoze yego ntabwo twabyita uzi ko yarakozweho akorwaho n'umuntu ku buryo atamufashe ngo amukomeze akorwaho ku buryo atabyumva mu buryo buri sensible ntabwo yabyumvise ahubwo yabyumvise mu buryo wo kugabanuka kw'imbaraga ni musoma muzasanga nta nubwo yafashe umwenda we ngo wukurure akadata nkubwo yakoze ku ncunda zawo ku ncunda z'umwenda amateka rero umugore ni maremare sira kuyavugaho ariko tuzwi harwaye imyaka 12 kandi ngo atanga ibintu bye yivuza cyane ariko ntihagira ubasha kumukiza indwara ye aza kwiyumva rero kuri Yesu araho hafi abantu benshi ntago bazi impamvu uyu mugore yiyemeje kira kintu cyo kugenda akakora ku nshunda icyambere buriya burwaye ntibwari bwemereye igitsina gore kuba mu iteraniro kuza aho abantu bari kuva kera ibyari byemewe ubwo yaranenwa yabagahumanye umugore uri mu mihango yabagahumanye icya kabiri nta muntu w'umugabo wemerwa kumukoraho gutyo gusa icyo twita tushe ntabwo byari byemewe kumukoraho umukozeho nawe yabagahumanye warabyumvise iki cyo yego rero na Yesu yari umugabo birumvikana none urumva izo mpamvu zombi ziramubuza zimubujije kuza mu giterane zinamubujije gukorwaho cyangwa gukora ku mugabo ariko kandi akumva haleluya akumva gukira kwe kuri muri Kristo Yesu akumva iyi myaka 10 yose amaze atanga ibintu byinshi aya reka ngende njye mu iteraniro reka mvuge mu buryo twe twumva abakino gishye ndacunga bose bahumirije basenga kwa kundi tero ryarese riri konsantre umuntu wese arimo ashaka imana yego dombuka mfumure mu bantu ngende nkore ku nshunda simukoraho simusaba kunshyira ikiganza ngende kora ku nshunda kandi ndabizi nimukoraho ndakira nicyo yakoze aragenda akoze ku nshunda z'umwenda we uwo mwanya amaraso arakama amaraso avuye imyaka 12 yose ntako atagize amaraso arakama Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo bivuga ngo iki rero bivuga ngo umwuka wera twakira tubatswe umwuka wera hari imbaraga zizana nawo yego izo mbaraga nizo ziba zigomba guhora zuzura remplissement zongera zuzura twagabanukirwa tukajya kuzurisha kongereza kambyite gutyo amen nusomoruka igice cyaho cya 8 46 ruka 8 Nsomero 46 wumve. 46 haravuga ngo Yesu aramubwira ati hari unkozeho. Yego. Kuko menye ko imbaraga imvuyemo. Yesu aramubwira ati hari unkozeho. Kuko menye ko imbaraga imvuyemo. Yego. Uyu yasubizaga ni Petero. Yego. Dore ko ari Petero akundaga gusa n'ugira ivuzi, akunda kubaza utuntu twose, ngakunda gusa n'ugiramo ka critique, timwigisha.
abantu barakubyiga reba igihe twahereye hari abakugwiriye hari abagukubise ibitugu hari abagukubise inkokora nawe ngo hari ugukozeho ariko uvuga ko mu by'ukuri wa mugani nk'uko unabivuze kumbyiga no kunkoraho biratandukanye murambyiga kuko turi sere niko byitwa mu gifaransa sibyo turegeranye cyane cyane niyo mpamvu mumbyiga ariko impamvu yo kunkoraho itandukanye n'iyo kumbyiga haleluya amen haravuga ati hari hunkozeho ninda byumvise ari hunkozeho kuko menye ko imbaraga imvuyemo aha rero oh haleluya amen ndanezerwa cyane iyo mbonye ukuntu ruka yabyanditse gusa no gutandukanye nuko mariko yabyanditse niba mwakurikiye twasanze mariko yavuze ngo iki mariko we yavuze ko hari imbaraga ubushobozi ubushobozi numvise ubushobozi bungabanutse none rukagize iki avuze ko we imbaraga imvuye mvuye kandi akoresha singiriye singila akoresha ubuke hariho imbaraga menye ko hariho imbaraga imvuyemo kuko menye ko imbaraga imvuyemo hirya ubushobozi bungabanutsemo aya magambo yombi imbaraga n'ubushobozi ubundi ntago ari bimwe mu by'ukuri no mu zindi mvugo z'amahanga force na puissance ntago ari bimwe n'ubyumva urabyumva ko bitandukanye rwose reka dufatire urugero ku modoka iyo nsobanura iki kintu numva arizo natangaho urugero yemwe n'ibinyabiziga bindi na za moto n'amagare byose ariko twivugira imodoka imodoka zose ipfa kuba itarwaye ari nzima ariko iragenda turi mu muhanda hatambika hatambika Kigali Rwamagana Rwamagana Kayonza Kayonza Rusumo cyangwa Kayonza Umutara sibyo ibigenda ziragenda turagenda twese turagenda kimwe dayere nshobora kuba mfite imodoka ifite ubushobozi wowe ufite ifite imbaraga gusa ukancaho yego ibyo bintu kuba twara mu modoka barabizi ko imodoka z'amazutu ubwo ni amatutere akunda kugira imbaraga ariko ntabwo zigaragara izo mbaraga zikunda gukoreshwa ahubwo aho ubushobozi bukenewe noneho twagiye twese mu kugenda rwose twabonaga ari sawa unancaho ariko tugeze ahantu hasaba ubushobozi meza mi tugeze ahantu hasaba ubushobozi mva izagaragaje imbaraga zose zashyize ku ruhande zishyira dushyiramo ikintu cyitwa intermediere ubwo bushobozi rero bw'imodoka muzazibona kenshi hari inyuma ku rugi rw'inyuma haba handitse inyuguti ya haba handitse kane n'inyuguti ya wa na da 4WD cyangwa 4WD 4WD burya ibivuga ngo wenda hari abatabizi nzi ko hari bagiye kubyumva bwa mbere burya ibivuga ngo iyi modoka intermediary yayo irakururira ahantu hane iriya kane ni ikisuba mu mapine ane kandi icyo bisobanura iriya foni kivuga kane iravuga ngo aya mapine y'iyi modoka yose iyo ushyizemo intermediary yose arakurura noneho hakaba n'izindi zifite ubwo bushobozi ariko zikururira muri abiri gusa iyo atabaye abiri y'inyuma aba abiri y'imbere iyo rero tugeze ahantu hari ubunyereri hari garaviye kandi haterera cyane aho ngaho hasaba ubushobozi niho ya modoka ifite ubushobozi igaragarira ko ifite ibirenze iki imbaraga Imana ishimwe bivuga ngo uyu mwuka wera twahawe hari igihe agaragara ari imbaraga
iyo twuzuzwa habayeho umuriri yego muzi kujya hose yego twuzuzwa umuriro ukaza ukadutigisa sibyo mu rusengero ukadutigisa intebe zigatitira isaha nk'iyi ugasanga akaba n'igicitse abari imbaraga reka mvuge ngo incontrollable ariko mu kwezi gutaha mu gukurikiyeho umwaka utaha hari igihe uzagira ahantu hasaba ubushobozi butarimo za mbaraga ubu noneho ntabwo tugukeneyeho kubona utitira cyane ntidukeneye kukumvuga mu ndimi iminota 30 icyo twarabibonye turabizi ni ikimenyetso kigaragaza ko ufite umwuka wera twarakibonye ariko uba ahantu ugeze mwene data haragusaba ubushobozi kuko ni habi haraterera haranyerera yego haraguye uzi ko umukristo hari igihe agera ahantu abantu bose bakifata impungenge bakifata gutya bakiheba bose bakavuga ngo ntabwo tuzi ko hariya hantu Michel azahava yego ntabwo tuzi ko harantu tsira zaharenga bagasigira bari bameze nk'abarebera harakure dukurikije ikintu Jacqueline ahuye nacyo ntituzi ko azahasohoka dukurikije ikintu umwana w'umukobwa ahuye nacyo buriya uko apfushe nubwa gatanu ntabwo tuzi ko hazahava arahogeze nicyo gihe uzabona umukristo abantu batamusura kuko badafite ikintu bamusurisha babuze n'amagambo nta magambo bafite yo kumuhumuririsha ntayo bafite ubu kuko ibye byabarenze aho rero umukristo ahavanwa n'ubushobozi yibitseho umwuka wera kandi narabigenzuye mu myaka maze maranye na Kristo Yesu tugendana ntabwo ari mike 45 ntabwo ari mike narabigenzuye ko muri icyo gihe sinakenshi uwo muntu abantu bamurebera mu byo yavugaga indirimbo nyinshi masengesho menshi mu ndimi nyinshi akaza ahubwo wategereje gusa ngo tuzarebe uko azasohoka muri kiriya kintu ngibyo ng'umumaro wo kuzuzwa benshi baba banababaza ibihe babaza amakuru ye basa nk'abitaruye yego barabaririzanya ntibamubaza direct barabazanya barabaririzanya dusome ibyakoze mu gice cya kabiri umurongo wa kane gata bibiliya turebe ibyakozwe n'umwa gice cya kabiri umurongo wa kane dusimbuke dusome igice cya kane umurongo 31 umurongo wa kane haravuga ngo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka wera yabahaye kuzivuga bose buzuzwa umwuka wera bivuga ngo iryo jambo rivuga ngo bose buzuzwa umwuka wera uribona iyo hamaze kubaho umuriri muri wa batungu ivuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane bose buzuzwa umwuka wera uyu mwuka rero buzujwe igihe cyarageze bagera mu bintu bikomeye bimwe navugaga bigasaba ko bongera bakuzurizwa fata igice cya kane wumve fata igice cya kane cyaho mujya kuzintumwa nyine yego uhere nibura nko ku murongo wa 27 kuko 31 urabisoza ariko bisobanuye ngo kandi koko Herode na Pontiyo Pilato hamwe n'abanyamahanga n'imiryango y'Abisiraheli bateraniye muri uyu murwa kurwanya umugaragu wawe wera uwo wasize Yesu ariko umugaragu wawe wera Yesu uwo wasize ngo basohoze ibyo ukuboko kwawe n'ubwenge bwawe byategetse mbere byose bitari byaba kandi none mwami Imana reba ibikangisho byabo uhe abagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe bashize amanga rwose amen ukiramburira ukuboko kwawe kugira ngo
gukize gukize gukore n'imimenyetso n'ibitangaza mu izina ry'umugaragu wawe wera Yesu. Bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuzwa umwuka wera bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Ndashaka ko abatwumva baduteze amatwi bumva aha hantu. Ndagira ngo mubwire abatwumva ko aba bantu reba aho bari bateraniye habaye umushyitsi bakuza umwuka wera, niba rya bawubatirwemo mu gice cya kabiri. Igice cya kabiri imbere. Lojour de Pentecôte. Munsi wa Pentecôte. Barya. Noneho bamaze kubatizwamo, haleluya. Amen. Bavuga mu ndimi nyinshi. Siko twabibonye? Yego. Gose pe ibitangaza birakoreka muri Yerusalemu, ndetse abanyamahanga bari baje Yerusalemu barabyumva mu bitangaza mu ndimi z'iwabo, biba byiza pe. Ariko iminsi mikuru ya Pentecôte irarangira, abataha barataha basubirango zabo. Abantu babatijwe mu mwaka w'ijana na makumyabiri batangira guhura n'ikibazo cy'uko impano z'umwuka zatangiye gukora. Ubu aha ngaha ureba do muri kiri cya kane, Petero na Yohani bari bakijije cya kirema cy'abakwiriye muri icyo kigeragezo. Yego. Bari bafunzwe. Yego. Babajyanye mu nzu y'imbohe. Barakubitwa. Ibi bintu rero byakemuwe, byanzuwe n'uwitwaga Mariyeri, umwigisha mukuru w'amategeko, akaba n'umucamanza mukuru. Gamariyeri ateranya urukiko, aravuga ati reka mbabwire, muzi ko mu minsi yashize hadutse uwitwa Yuda, turamukubita turamwica. Yego. Hari abo bakeye bumvise bongera kuvuga, urukiko rutashwe. Aha. Hakurikiraho haduka uwitwa Tewuda. Tewuda araduka, nawe ahangaho ahangaho abantu baramuyoboka. Umunsi tumukubita tukamwica, abe mwongeye kumva bavuga batajwe. Bubaha rero haduka Yesu. Yesu ahangaho ahangaho, muzi ko amaze imyaka itatu akora. Ejo bundi arafatwa, arakubitwa, aricwa, ndetse rubi, arabambwa ku giti. None mbabaza ikibazo, inkuru yo kuva yazuka mu gihe yavugiwe ntacyo tutakoze ngo tuyicecekeshe, yaracecetswe bateka iracyavugwa. Aha. None se aba bantu be ko murebaho kugira ngo bacike intege, ahubwo kubere kugira imbaraga, mbabwire mwa rukiko mwe, abagize urukiko, inteko y'urukiko, ibi bintu niba ari iby'abantu bizageraho byimare nk'uko ibindi byashize, ariko niba ibi bintu ari iby'Imana ntabwo tuzabirwanya ngo tubishobore. Ijambo ry'Imana rivuga ngo barabasohora babatergura imigeri n'inshyi, bavuga ngo mugende ko ntimuzongere kuvuga muri iryo zina. Burya rero bavuye aho, haleluya, baragenda baraterana, basenga Imana, bayibwira amagambo wumvise, bavuga ko wayasomye wayibonye. Yego. Ko ari bwo mwami Yesu, ibintu bimeze nawe urabibona nawe, Ponsiyo Pilato n'abandi bahagurutse, tumiriwe nawe urabibona nawe, kandi ibi byose byahereye kuri wowe. Nwe natwe abagaragu bawe, abo wasize, dore uko tumerewe. Turakwinginze ukirambura ukuboko kwawe gukiza no gukora ibitangaza, uduhembure twambara imbaraga tubone uko dukora dushize amanga. Bagisenga gutyo aho bari bateraniye haba umushyitsi mwinshi, bose barongera buzuzwa. Noneho ntabwo ari ukubatizwa hariya, buzuzwa. Ndagira ngo abatize amatwi mubyumvire aha ngaha, warabatijwe n'ibyo mu mateka yawe, ufite umunsi wabatijwemo, uranawibuka nk'uko nanjye nkwibuka. Nawuhawe kuri 28 z'ukwezi kwa kane 2022. Yego. Yego. Kugeza uyu munsi ndacyakenera kuzuzwa. Mana ishimwe. Amen. Iyo ngeze ibihe byiza mu iteraniro cyangwa ndi jyenyine nsenze, burya simba mbatijwe mu mwuka wera, ahubwo mba nujujwe umwuka wera kugira ngo nongere nshire amanga, nongere nkomere. Ngende dateze amatwi ibintu byumve ubisobanukirwe. Ndashaka gutanga urugero rwa nyuma. Iyo umuntu afashe amashanyarazi azanye umuriro mu nzu we, ibyo bita
bamukuriye raccordement électrique bamuhaye amashanyarazi barayazana bakayavana ku ipoto bakayashyira muri konteri ye akinjira muri make inzu yose ikabibonye umuriro cyane ko murabizi ko inzu zose ziba zubatswe ziri installé baze installé amatuyo arimo insinga zirimo yego amaprise ama interrupteur amatara yego hari utundi bita boîte de dérivation tunyuramo amatsinga kavamo gihandi abakora amashanyarazi barabizi noneho nubwo inzu yose iri mu iki umuriro aha ndagira mu mpubiko niho nsoreje nubwo inzu yose irimo umuriro haleluya amen ariko buri kintu cyose gikora gikoresheje umuriro gifata mungana n'uwo kikoresha yego urumva ubyumvise gifata mungana n'uwo gikoresha abadutse mu twinzi ko mubyumvise telefone yawe iyo cyaginga sibyo wibwira ko ifata umurungana n'uwipase oye agushubuka ipasi irakurura ukanayumva ko igomba gushyuha be aho ugiye no gutangaza iyo mwateye ipasi ni muri kashipa w'umuriro ushiraho bakoresheje umuriro mwinshi ariko kugeza uyu munsi none ntabwo turamenya iyo ucaginze telefone witwa kungana oye kuko urugo rwose abantu batunze amatelefone basaba uracaginga akuntu umenya ngo havuyeho na uniti kandi muzagenzure kuri za prize zose sibyo na za fishi utungutu bacomekamo twamenya abiri haba handitseho 220 volte volte 220 nizo ziba zanditseho burya ariko uracomekaho telefone iravanamo akwibasha akishoboye reka mvuge ngo akwitwara kandi ikoresha uracomeka ipasi nayo irakuramo uwo ibashije ishoboye ikoresha uracomeka ko sentitizeri iyi mucuranga muririmba muri repetisiyo nayo iravanamo ungana n'uwo ikoresha uracomeka televiziyo nayo irakuraho uwo ikoresha reka rero ucomeke firigo nayo irakuramo kandi mwinshi imanuka uyireba ngaho se sudira hari urugi rwa tsipata aho si ibindi bindi ntushyireho posita sude inzu yose irimo umuriro tuyigereranye nanjye uko ndeba uko yego iyi niyo nzu yose yamaze kwakira iki umuriro igihe mbatizwa mwuka wera ariko niba mpagaze nigisha bifite imbaraga runaka bisaba ku kigero cy'uwo murimo urimo gukora ariko niba impano yo gukiza abarwayi imanukiye muri yewe cyangwa yatse yesa yakije ifite imbaraga iri bunsabe zitandukanye na za zindi zo kwigisha yo gukiza abarwayi yo gukora ibitangaza kwirukana abadayimoni urumva hari imbaraga zigenda niyo mpamvu mwabonye yesu yari yaje mu iteraniro kandi akabikora ibyo yakoze hari n'ijambo ry'imana yagabuye ariko ibaze kugira ngo avuge ko imbaraga zimugabanutsemo ari uko umugore amukozeho icyo kiratwereka sa n'umontreke kiratwereka yuko buri murimo mu mirimo ukorera yesu iri umunyamwuka waratuye umwuka wera ugira urugero rwo kuzwa ukwiriye ngicyo uri cyo ntutamenya ugasanga bagumye kuri rya zina rya kera habayeho ry'amateka gusa n'abatuye umwuka wera 28 z'ukwezi kwa kabiri 42 ugasanga na muri ibyo ngibyo nawuhereye igihundwe muri 47 nawuhereye mu gakinjiro muri 1991 nawuhereye gasaa 3:38 ndakwingize mwene data iby'itariki wawuherewe bibike mu mateka ariko ucunga n'ikintu bita kuzuzwa nutuzuzwa uzashiduka wabaye nk'abandi bose kandi warawuhawe ubushize mu nyinshi z'ubushize nkagari cyo nsoza nasobanuye ijambo rivuga ngo ni ukuhereye uwo munsi dawidi umwuka wera akajya amuzaho cyane n'agasobanuro kantu iryo jambo cyane risobanura main time by day donc inshuro nyinshi mu munsi kenshi mu munsi cyangwa se rimwe mu munsi ariko akazi ari mwinshi nicyo bisobanura bivuga ngo imana kirisito twuzuza
uyu mwuka rero utwuzuza, niwe utwuzuza akurikije ibyo turi burwane nabyo. Nsorera aho ngaho. Uzi ko hariho umuntu ubatizwa mu mazi menshi, kandi ibyo bintu byabayeho, ariko ni ka exceptionnaire idasanzwe. Hari umuntu ubatizwa mu mazi menshi, ndetse mbere y'uko ubatizwa mu mazi menshi ukabona ubatizwa mu mwuka wera. Yego, byagiyeho ku bantu benshi. Hari abantu babatizwa mu mwuka wera mbere y'uko babatizwa mu mazi menshi. Abo bantu rero burya ikintu cyo kibiteye, Yesu aba yabarebeye imbere akabona agakiza bakiriye kagiye kwanyuza mu bintu bikomeye bibasaba imbaraga, bibasaba ubushobozi, akabubaha rero. Na mbere y'uko babatizwa mu mazi menshi, ngiyi impamvu ituma iyo ka ibaho. Imana ibaha umugisha ubw'igihe gikwiriye. Tuzafata nanone undi munsi tuvuge ku cyigisho cya kane, ariko nanone abazagira ibyo babaza bazabishyira kuri komenti, tuzabibona kandi nzabisubiza. Imana ibaduhere umugisha. Amen. Mbere ko dutandukana, mushumba, munyemereye mbabaze, hari ibibazo nibajije bijyanye wowe. Yego, bijyanye n'umwuka wera. Uravuze uti si ngombwa, cyangwa se niba warawuhawe iki gihe abibuka amatariki, ariko naje gusanga ntawe yibagirwa. Nanjye nayibuka 22/5 2009. Yego, ntago irayo ntiyibagirana. Ahubwo ikintu gisekeje nibagiwe iyo kubatizwa. Yego, nibuka ukwezi gusa. Ntiwumva se? Nibuka ukwezi gusa. Noneho ibyo umuntu abayemo bikaba byamuhindura. Ese birashoboka ko umuntu ashobora gukamurwa? Ibyo umuntu abayemo bikaba byamuhindura. Yego. Ashobora gukamurwa kugera ku rwego, agera ku rwego ashirirwa. Iyo arangaye ntabimenye ko yagabanukiwe ngo ajye kongera ajye kuri recharge. Ushobora gushirwa completely. Niyo mpamvu wundi ijambo rivuga ngo wirinde kugira ngo umucyo kurimo udahinduka umwijima. Umwijima. Yewe uhagaze we wirinde utagwa. Ayo magambo yose nagaragaza ngo soyez vigilant, ba maso cyane, kuko urumva hari umuntu ugabanukirwa, ukagabanukirwa kandi ugenda ugenda arabiyoberwa, aremenye ko byabaye, ariko agasigara ahagaze ku kantu k'amateka ka kera habayeho. Akenshi kibitera ni iki? Ni uko uyu muntu ikiba kirimo kimukamura aba gifitemo indonke cyangwa inyungu z'umubiri. Ikiba gikamura zambaraga abagifite mu indonke cyangwa inyungu z'umubiri. Noneho umubiri we cyangwa umutima we ukananirwa kukirekura. Urabyumva? Ukananirwa kukirekura. Icyo gihe rero ashobora gushiduka rwose, yazimye burundu. Ndabazi babayo akaba yashirirwa burundu. Hariho abantu twabanye 82 na gatatu na kane na gatanu na gatandatu. Iyo ni imyaka y'ubyutse. Yego. Iyo myaka mu mateka ari imyaka mu mateka y'itoro ni imyaka y'ubyutse pe. Sinjye njyenyine ni mu itoro ryose. Yego. Ariko none by'umwihariko nkanjye muri icyo kigero cyacu, nibwo twarimo tuvuna za Gikondo, nibwo twavunaga za Kimihurura, nibwo twavunaga za Rwankuba na za Kami, twamuka dufata hakurya utunga no mu Kavure, nibwo twagendaga za Karama mu Kigali, kandi ubwo ndavuga jyewe utajya ngo ndabishya mu bwinshi wenda turi benshi. Ariko hari abo twahuraga, kuko bamwe twabaga twaciye abandi baciye hariya. Kumenyesha ko harimo abazimye, baranagwa, banywa urwagwa, inzoga, barasambana, barasinda. Kandi mwari muri icyo gihe mwaragendanye indimi tukazisobanura, twavuga izacu bagasobanura, bakora n'amandiko tukayasoma uwo mwaka. Ariko bakaba barashiriwe kurugera ku rwego, barazimye, barashirwa kugeza ku rwego anywa inzoga. Hari uwagiye yambara ingofero awumwashyira muri kanzu arasari. Ndashaka kumenyesha ko naho yaguye yishwe na sida, yaranapfuye, kandi twafatanyije kuvuna ibyo bice byose. Ubona kubwira ngo iki? Tuzi byinshi, tuzi byinshi. Hari n'abandi noneho bayobeye mu kintu twita umuhamagaro. Umuntu yayobera mu muhamagaro ate? Umuhamagaro iki? Kandi ntekereza ko umuhamagaro ni uko atari umwanya wabyo. Iki kintu cyitwa umuhamagaro, hari igihe umuntu akihutamo ararikiye ibintu bibiri, indamu muri wo n'icyubahiro.
runaka shiduka atagikoza umuhamagaro Yesu yamuhamagariraga, ubwo Yesu Satani akamufatira muri uwo muhamagaro akamujyana mu bye, akamuhamagara undi muhamagaro. Yego, urugero kujya gushinga nk'akantu k'idini ahantu kagenda kagashinga, yakirayo mu kugashinga akakira byose na bose atitaye ku kwihana n'ubugingo buhoraho. Already ubwo yatangiye kurokritira Satani, kuko kugeza ubu Satani ikintu ashaka arishakira abantu benshi bari hamwe ariko badahindutse, kuba bari mu rusengero cyangwa se aho urusengero kuzura, wabona urusengero rwuzuye ukajya gufata abantu muri icyo ashaka, nta kintu mutwaye Satani byo, ariko ntibahinduke. Ndetse aho ngaho arahashaka ariko ntibahinduke. Kigutangaza ko aho ngaho niho ba bantu b'abanyantege nke bo muri twe bafite ibyo bararikiye, niho bahita bigira gute bigirukankira. Ibyo simvuga ntimubizi rero, mbabara tukubyinjiramo tutavangira icyigisho cy'umwuka wera. Ariko dutinze maho, ese uwo muntu wageze aho ngaho kurumva abazi uburyohe umwuka wera abarigeze no kuzuzwa, iyo umuntu yigeze gusogongera ku kintu byange bikunde n'icyo kintu yaba yarakiretse mu mutwe we, haba hari reka nkubwire utuntu tubiri. Yaje muri vuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko umwami wacu agira neza, hepfo handitse ngo iki, haravuze ngo nimumwegere. None se umuntu atakigira Yesu umva agiye gute, juste kumwegera niko kwa gucumbika, kwa gusubira durereba kwa kumwegera niko kwa gucumbika. Iyo umwegera ugiye gucumbika rero hari igihe ubyibuka ko wasogongeye n'uburyohe bwarimo ariko ntumwegere. Nakubwiye ngo icyo gihe ibigufashe ubu birarikiye cyane kuruta we. Hari abari gukurikira ibyo bararikiye, yego, hari abakurikiye ibyo bararikiye bibazinura, umve kuzinukwa bibazinura ibyo umwuka bahozemo. Cyakabiri ngiye kubwira ni ijambo uwo muntu yavuze, ndavuga wapfuye yibishwe na sida wambaye n'ikanzu akaba ajya no mu bayisilamu, yewe nagize n'umodivi ko numva hazengurutse hose cyane. Uwo muntu umunsi umwe yahuye n'umudamu umwe wo muri icyo gihe cyacu muri za 1984 asanga yasinze ahantu mu gasenta mu kabari, yasinze ariko amusuhuza mu mazina ye ambwira ati niko ye niwe wabaye utya, niwe wabaye utya, amuvuga mu mazina ayiwe niwe wabaye utya, n'ukuntu wuzuraga umwuka wera koko, ahita amusuhuza ngo nuzuraga umwuka wera sinari ipine gutyo. Ngahibazaho umuntu asubiza gutyo, bivuga ngo Satani uyu nguyu abantu birirwa bashaka gukinisha utamwihishe muri Kristo Yesu ngo ugumemo, ugume yakubasha, ntawe yatinya, ntawe yatinya ko yatatse Yesu se, ariko abantu bari mu biki ko yatatse Yesu bagasubizanya amagambo angana kwa kundi. Niyo mpamvu murivuga ngo mwirinde, kuko Satani arazerera hehe aho inyuma y'urugo, ashaka inyuma y'iki y'urugo, urugo ntihinjiramo ariko hari inyuma y'urugo ashaka uwo yacuncumera. Bivuga ngo abashaka uri bupfunuke gusa atembera atabonyitse karamufashe musimbuke. Icyo rero Satani akora hanze aha ni iki, ni ugushaka uburyo yinjiza bamwe muri twebwe be, abinjiza mu rugo. Yego, ariko arabi, ariko arabi. Icyo nicyo ni icyigisho kwacyo, nacyo ni icyigisho kwacyo, hagiye havukiramo n'icyo ngicyo kimuhamagara, reka tugarukiraho. Ariko hari ijambo maranye igihe na uvuze ko tugomba kuba inzu z'umwuka wera bingarukamo, ni ijambo narisomye kera nko muri 2012 ndanitangamo icyifuzo abantu bandikaga indirimbo ngo baryandike, ariko birangira bambwiye ngo ntabwo turisobanukiwe natwe. Ni ijambo riburi muri bireva ngo muri inzu yose irateranywa neza, iteranyijwe neza, irakura ngo ibe urusengero rw'Imana. Yego,
ntago nabasha mu n'Imana mu mwuka ntago twabashaga gusobanukirwa ikiraja mu guteranywa irisobanuye ku nzu guteranywa uziko ayo magambo erega burya ikosa mukora musoma akarongo kamwe mukarekeraho ariko burya haruguru habanza aba hari imirongo byangwa bikunda bisobanura haruguru yaho hari ijambo rivuga ko hari ibuye rikomeza imfuruka yego abyumvise iryo buye rikomeza imfuruka byanga bikunda rifite urutare ryasatuweho ayo magambo ari muri Yesaya 51 ariko wayasoma tukumva Yesaya 51 umurongo wa mbere ku mana yanjye ibi bintu abantu sinzi ko bitabaco ku byo bari bumvise sinzi reka turebe yose mu murongo Yesaya 51 aravuga ngo mwabakurikirana gukiranuka mwe mugashaka Uwiteka nimunyumve murebe igitare mwasatuweho n'urwobo rw'inganzo mwacukuwemo urakoze cyane kugira ngo amabuye yose ujye ubona amenye kuri shansiye n'igisubizo ntugire ikindi wongeye kumbaza ariya mabuye abafite urutare yasatuweho iryo mu misozi aho amakamyo avana amabuye hari urutare yasatuweho araza ageraho noneho icyo gihe ukuntu yasaturwaga yego nta wari witaye ku kuntu azubakishwa no ibyo ukuntu azubakishwa nibyo kumenya iry'inguni ryahagarara mu nguni bimenyerwa mu bafundi bacunga amabuye bagiye kubaka seulement icyo tubona mu buhanuzi bwabo bwa Yesaya yego cyane cyane muri Yesaya bivugirwa ntavuga ngo ndashyira muri Siyoni ibuye rishya ryageragejwe ryatunganijwe rigaragara ko ariryo rikomeza iki imfuruka iryo buye nujya muri Daniyeli 2 urasanga ryararanduwe mu ijuru mu nzu za Nebukadinezari yarose iryo buye rero ryo rimara kubaka nk'hariya mu nguni mu mfuruka impamvu ariryo ryo ni ukubira iki nuko iyo bamaze kuriterekayo reba hano kububaka rihita rihesha abafundi bose bagiye kubaka kuri uyu murongo bariteye mu ikamba niho bafatira ikamba yabo yego ari nivo nivodo imbaho y'amazi ari ni kamba niho bafatira muri iriwe iry'ingunaha iyo ndara uyu indara ni gutyo indara ni gutyo noneho uyu nawe agatera ikamba hano akubakira uyu murongo bivuga ngo iyi buye ry'inguni ryamaze guterekwa muri terme y'abubatsi babyita gutoreza bamaze gutoreza abafundi mwese muteraho ikamba mukubaka yego ya mabuye rero acongerwa hariya harunze buri buye riza rifite aho rije kubaka yego ndetse umufundi ajya kuricunga yahabonye ategera imeze gutya ringana gutya mbese hari n'akantu kaza wagira ngo kuri ryo ni kabi ni ubusembwa naho kumbe ugasanga gafite ahantu kari bwinjire iyo mpamvu uzabona mu bisi yubatse ataba ari quatre côté si impande enye kandi zingana si ebyiri zingana ntabwo ari triangle mpande eshatu ho gusanga rifite ukuntu riteye ariko uwo mwanya umufundi arishyemo ugasanga birahura niho rero havira mu gitwa kuri we inzu yose iteranywa neza guteranywa ni iki ni kwa kundi hagati y'iryo buye n'irindi mushyira mu isima kugira ngo ryabuye nubwo waje ukoye nkazo kwanjye ariko simigirite iduteranye ntayo jambo rituruka amen mwihangane niba bibusanye ho gatoya n'ikigisho cyo hejuru yego ariko byose bikwara kugira ngo dusobanukirwe ijambo ry'Imana turabashimiye cyane mu by'umugisha gusobanukirwa kuko tugiye twasobanukirwa imbaraga ko dukwiriye guhora n'ubushobozi imbaraga n'ubushobozi aho bitandukanye kandi ko dukwiriye guhora dushaka kuzuzwa ntabwo biba rimwe kuko turagabanukirwa rya jambo mubona riba mu byo kuzimu gice cya 18 uzi ko rivuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira burya yageze mu gihugu ryo rimusoma
kuki se batavuze ngo muzahabwa umwuka wera imbaraga nizimanuka kandi uyu munsi none hari abakristo bazi yuko iyo imbaraga zimanutse zizana umwuka wera yego hari ababizi gutyo ariko burya mu by'ukuri ahubwo zijya imbaraga mwumva nizo umwuka yarabayohereje ngo zimutegurire yego nk'uko imvura yose ibanzwe n'umuyaga n'inkuba n'ibindi byose n'imirabyo rero muzahabwa imbaraga nk'uko rero n'abamanukira ni ukuvuga ngo n'ikindi gihe muzajyamo mwagabanukiwe mujye musenga umwuka rero yongera agira ate agaruke kuko nagaruka murongera muzura izindi mbaraga Imana ishimwe Imana w'icyubahiro yego ni naho hava rino jambo abantu benshi bakoresha mu rusengero umuntu yaba amaze kubwiriza cyangwa se amaze guhanura akaba ngo mu musengere yongeye kuzuzwa hari ababifataga nk'aho ari ibintu biraho batari barasobanukiwe impamvu koko umuntu akwiriye gusengerwa kandi koko abagabanukiwe mu by'ukuri niyo mpamvu umuntu ukoreye Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi aba akwiriye kunya gufata igihe akajya kuzuzwa Imana ibaho umugisha turabakire mu izina rya ndabasaba dusengeye dusoza ariko hari n'abifuza kuganira ibirenze kuri iki kiganiro no gusobanukirwa birushijeho uburyo bababona ndetse ko no hasi bari busangeho nimero zanyu ariko no mu kiganiro ntacyo byaba bitwaye ukadusengera kugira ngo twongere twuzuzwe umwuka wera tugire inyota yo gushaka kuzuzwa buri munsi uko bwije n'uko bukeye Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye rwose iri jambo ryawe ndakwingize umwuka wera washyizeho gushoboza abakozi bawe no kurinda itorero aherekeza iri jambo maze abana bawe baryumve baryongere ku yandi magambo yabumvise kuri iki cyigisho twigishije ari igice cya gatatu bibiri byabanje bagende basobanukirwa kandi nize kubyo badasobanukirwa nanone tuzabisobanura mu bindi bice bizakurikiraho bafashe bagirire neza bakure mu rungabanga no mu gihirahiro maze basobanukirwe ndagushimiye ko umwuka wera akomeza ngiwe ncecetse kuko we ni umwigisha uhorana n'abantu bawe urakoze kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu amen.